Nitwa Karyango Philbert, niga Kicukiro College of Technology, IPRC Kigali Kicukiro Camp. Niga Multimedia muri stream nshyashya bita Digital Media Production. Mpamvu nahisemo Digital Media Production ni uko harimo gukora indirimbo z'amavideo, audio no cooperatinga kamera muri rusange ukamenya ubumenyi buhagije ku bikoresho bifata amavideo n'ama audio. Ubumenyi nakuye muri Digital Media Production guhera mu wa mbere namenye ku editinga indirimbo za video, gukora ama audio, gusettinga kamera nka white balance n'izindi settings za kamera. Namenye gukoresha ama software atandukanye nka Adobe Premiere Pro editinga video, menya gukoresha Photoshop kudesigninga amafoto n'ibindi. Ikoresho byo muri studio namenye gukoresha mixer, settinga green screen no cooperatinga amatara agomba gukoreshwa kuri green screen muri studio. Ninsoza amasomo yanjye ndifuza kuzaba umwediteur mwiza wa amavideo, ama audio ndetse nkaba numu technicien ku ma televiziyo atandukanye.